Mu ishuri rikuru ry’ubumenyingiro rya INES Ruhengeri hatangijwe umushinga witwa Farm to Fork Supply Chain and Ecosystem in Rwanda. Umushinga ugamije gukemura ibibazo biboneka mu buhinzi ndetse no kubungabunga ibikomoka ku buhinzi kugeza bibashije kuribwa. Ni umushinga wahurije hamwe abashakashatsi, abahanga mu ikoranabuhanga ndetse n'abahinzi, hagamijwe gushakira igisubizo kirambye ubuhinzi bw'umwuga bwifashishije ikoranabuhanga. Umuyobozi w'uyu mushinga bwana Dr. Emmanuel Kamana avuga ko iki gitekerezo bakigize bagamije guhuriza hamwe imbaraga mu gushakira igisubizo ubuhinzi buteye imbere hifashishijwe ikoranabuhanga. Iyo proje rero ikintu igamije no kugira ngo turebe mu by'ukuri umuhinzi uburyo umusaruro we ugera ku isoko, ariko cyane cyane duhereye kuva atangiye guhinga ibyagiyemo kugeza ku musaruro. Aho rero ikigamijwe cyane ni ukongera umusaruro mu buryo buri quantitative, ariko tukanagira umusaruro ufite quality cyangwa se umusaruro mwiza. Aho bivuga ngo rero ibi ngibi byose turashaka kuzamura ni imbuto dutanga hano muri INES Ruhengeri. Ikindi noneho tukahera kuri abo ba izi farm twahisemo kugira ngo turebe ko uyu mushinga ugomba kugera ku rugero twishimira, asigaye na babandi bo hasi ndetse n'izindi koperative zose ku buryo zizagira gute zizajya zigiraho. Bamwe mu bitabiriye gutangiza uyu mushinga bavuga ko bishimiye cyane iki gikorwa, bakaba biteze ko kizatuma bongera umusaruro ndetse ko n'abahinzi bazungukirwa no kubona ikoranabuhanga mu buhinzi ndetse no kubona umusaruro ufatika. Uyu mushinga uzadufasha muri cyagiye muri greenhouse yacu, ubwo tuzabasha kumanaginga cyangwa se kwita kuri ya mbuto yacu y'ibirayi kuva iri gutegurwa nk'uruhinja, kuko twebwe tuzitegura nk'uruhinja kugeza zigeze hanze ikaba imbuto nziza izahereza umuturage umusaruro mwiza mu buhinzi bwe. Uyu mushinga uzadufasha kongera noneho ya mbuto turi gutanga kandi ifite ubuzima bwiza, ko ayikurikiranye na cost izajya hasi cyane ugeranyije nk'iyo twakoreshaga mbere. Umuyobozi wungirije w'ishuri rya INES Ruhengeri Frere Dr. Jean Bosco baribeshya yavuze ko uyu mushinga uzagira akamaro abanyeshuri biga muri INES kubera ko bazaboneraho gukora ubushakashatsi, ariko kandi n'abahinzi nabo bakazazamura umwuga wabo. Abanyeshuri buriya biga muri INES bakora ubushakashatsi, bariga mu ishuri, ariko kubera ko kaminuza ya INES ishingiye cyane ku bumenyingiro, iyo babonye umushinga nk'uyu nguyu ubafasha noneho nabo kubona uburyo bwo guhura n'abahinzi abari mu buhinzi. Iyo bamaze kugira ubumenyi bakabona n'ibyo bakeneye cyane cyane by'ubushakashatsi, abanyeshuri bacu bafashijwe n'uyu mushinga bazahungukira ubumenyi cyane cyane binjire mu bijyanye n'ubuhinzi ku buryo bwimbitse, kandi buzabafasha ntibahere mu bitabo ahubwo bajye no hanze barebe icyo ibyo biga mu ishuri bizabamarira. Umushinga Farm to Fork Supply Chain and Ecosystem in Rwanda biteganyijwe kuzahurizwamo abandi bafatanyabikorwa barimo Spider Beat bakora ibijyanye n'ikoranabuhanga mu buhinzi, SMS Nation ndetse na za koperative z'abahinzi batandukanye. Uyu mushinga uzamara umwaka umwe, biteganyijwe kuzaba bamaze kugera ku ntego zawo, bityo ko abahinzi bo mu bice bitandukanye by'igihugu bazungukirwa nawo. Nkindi Patrick, Energy Radio, mu karere ka Musanze.